Mama, uzi ko nabuze ibyangombwa byanjye byo kunjyana? Iragake, vana iyo nduru hejuru. Mama, wambabariye ukambwira ko. Ibyangombwa si bibi. None se laptop yanjye n'ibyangombwa ntabwo byari biri kumwe? Ntabyo wabonyera. Inde? Ibyangombwa Yego. by'umwana. Ko iyi nzu nyiherukamo. Mama, ntumbwire yuko nabonye laptop yanjye wenda saze. Hari harimo iki? Ni wundi tuhananga atari mwebwe mwambwira igikapu cyanjye kiri. Niba mu mishike mpinga ubu koko n'ibikapu se najyanye nabyo. Mama, ejo ntabwo ariko bigiye kuzana jaketi. Mwiriwe, mwiriwe, komera, komera, tumeze, tumeze tw'umukobwa. Umva nyine, wahora ni iki? Ibintu byose, induru, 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 izo nduru zanyu abantu batasi nta no gutinya n'abaturanyira. Ubakoze se kandi? Ngo wenda abaturanyi bavuga bati: "Si urugo rubagamo abazimu, ni abadayimoni." Utinya abaturanyi, utiyubahe. Nase guhora muravuza induru, guhora muravuza induru bivuze iki? Iyo nduru yanyu, inzu yose iyo nduru urayejeje, yanyu, ipasi iyo nduru urayijyana. yanyu. Ariko ntawe twaba, urabeshya, urabeshya. Ndaje nkwereke imizinga iravamo imyimbano. None dore njyewe mba nacecekeye siko yewe ntabwo ndi umugore mu rugo, uziko yewe ntabwo nashakanye nawe ntamara ku rugo utunda utunda. Ariko iki kintu kiracyashuhisha. Ngaho ndebera, subiza mu nzu. Ye? Subiza mu nzu. Inde? Subiza mu nzu nakuka. Maze ntukanjoga, ntukantegeke wowe. Subiza mu nzu, urishuriza inzoga nanyweye. Subiza mu nzu, kubahuka. Ziba. Kose kandi. Ujye undebera wa mwana we. Nanone uracyari gutongana na papa. Ntatongana. Ndebera ratasha, iki kintu nimba kigishuhisha, kiracyashuhisha. Rora, rora mwana wa. Tuvuga ko wikoreye ipasi yacu bimeze gutya. Ariko ariko se bite? Singa cyo ni mukire. Ipasi yanjye iri kuyijyana. Icyo ni mukire. Ipasi yanjye iri kuyijyana epfa. Hajya nari. Dore na serire yivanye ku rugi. Wiki. Reba. Serire si serire, ariko mwajya murandeka. Reba. Serire, ariko rata Reba. intuza. Nawe rero mwicare mbabwire inkuru nziza mbazaniye. Ubu tuvugana miri wawe agiye kujya muri Amerika. Eh? Agiye kujya muri Amerika pa. Mu kuja he? Muri Amerika. Ih, Mu nzozi ariko. Wapi papa, barantoranyije. Udapfuye se? Twakoze amarushanwa none bantoranyije mu bantu batsindiye akazi ko kujya gukora muri Amerika. Baba bagutoranyije mu bo barica, wa gicucu. Basure ukuntu uri kuntuka, ariko mfite gahunda yo kuzagenda musigiye n'amafaranga menshi. Kuja muri Amerika? Badutoreye kujya muri Amerika Amerika. zajyaga y'abantu bavuka hano. Eh. Kiri Ako marina. papa, buriya uzi ko aho uvuka ntaho hahuriye n'uburyo ukoramo Ubwo cyangwa. uzi uri uwaje muri Amerika ukuntu waba usa, kiba amaraso gari kuva agihwerahwerera. Data, reka nkubwire. Uzagira ubujiji. Kuzana n'ibyangombwa. Ubemo. Twagera kwa Ugiye hahwera kuzana umuntu ugiye muri n'ibyangombwa. Amerika. Umva nkubwire, bavuze ko buri muntu wese uzagenda azasigira umuryango we miliyoni 2. Ubwo rero navuze ko papa namuha Ngaho miliyoni jayo, 1 na jayo. mama nkamuha indi miliyoni. Wajayo Kandi kakanya. ejo tuzagenda. N'ejo? Baze ko uko badutunguye ejo. Baragaduha. Hano wabonye miliyoni. Kuko si ntabwo uri kubesha. Ejo kugenda tugeze ku kibuga cy'indege, konte zanyu bazabashyiraho amafaranga. Niyo mpamvu nageraga mu gitondo tubona. Ayanjye muzayampe mu ntoki. Ko ntayo? Ayanjye Ko ntayo muzayampe mu dufite. ntoki. Nusi ntabaga guha mu kagaza. Papa, Turajyana jewe abandi. nari navuze ko bayashyira kuri konti yanjye kuko ndayigira, nkagenda nkayabikuza nkayabaha. Ukamusigira Rero mu gitondo miliyoni. turajyana amapasiporo, batwandika bari bugende kuko tuzagenda ejo. Utagadaduhaye. Gute se kandi? Gute? Ariko wabonye miliyoni none nazakubona. Papa, nzayabaha ejo, tuzagenda ejo nijoro. Mirarabeshaga, mureke, miliyoni 2 si baraziduha, uzaba nere ku Papa, ni irembo. ukuri nzaguha imwe, ariko nzaguha miliyoni 1 na mama muhimu. Ko si koko nibyo? Kandi ari byo. Nasi ko umeze gutya ukaba utari kwitegura. Kw'ifaranga. Tuzagenda ejo saa 7 z'ijoro. Rero urumva ejo tugomba kugenda Umva, tukajya ndarara. gufata amafaranga, amafaranga nkazayabazanira. Kandi usubize mu nzu none. Ndarara hanze, nta nubwo nirwa ndarara mu iyo, ndarara hanze ntegereze umunsi Mana, w'ejo. ngaho nyumvira manjere ngiye kwitegura. Urabona turakennye, nta myenda mba mfite myinshi. Ubu banyemereye kujyana ibintu. Umva se, Kaze ngire nitegure. Mutahure si turya tame, mutahe murebere uturya tame. Mbabarira. Iki? Mbabarira. Genda witahure rata. Umva, nzabakiza. Miliyoni? 2. Nese wabikuye nabi? Ni umuzungu, nese ni umuzungu se wabikubwiye? Ewe sha, ejo noneho umunsi ntabwo ari buncike. Abana mukomere, mukomere hano. Nkaba naje. Inde? Gakwege. Inde? Ariko buri muramunsubirishamo nsubirishamo. Ninde kukubaza ibintu? Hari undi mufitanye gahunda? Mwe makuru kizi. Ibintu wankoreye sura bibiri. Nagukoreye ibiki? Urusu wajyaga kumpa ibitenge n'ibizibaho by'umuco by'umugore wawe mbona ndi uzaba. Basi ibitenge cya gitenge ntakimaranye hano icyumweru kiguze ari gishasha. Nuko urampombeje. Ngo iki? Ubusu ndagukureho iyi mari ko noneho byibuze ari udufaranga. Warahombye se? Nahomba. Ariko abacuruzi sha, Augustin naraguhomboye. Rose ahubwo ucyo kureba sindi mari. Nimba ufite imari nzima yindi. Ariko nta ndi mari ariko sha. Umukobwa wawe ikibazo defu yawe rero ni ukuzana gusa gusa bw'udufaranga. Ikibazo cya numvaga mfite na n'ubu imari. ngubu ngiye mfite ikibazo cy'amafaranga. Ufite imari zagufata n'amafaranga angana. Ano mafaranga ufite imari zayafata. Mbese ntuza nguhe ntuza se. Reka ubutera urampa ngahe. Zana ndebe. Firigo. Zana ndebe. Vandarateri. Ntako ibyo bintu byose bikwiye none. Ibintu byose. Limuzini mfite na hano na limuzini urampa ngahe. Limuzini hano se mu cyaro yaparitse ute? Na Samusangi. Ni Samusungi, Samusangi. Urampa ngahe. Uno munsi noneho turakorana. Wezana izo mari nzirebe nkuha amafaranga. Na karaburateri. Karaburateri. Televiseri. Ngo rahira. Defu yawe nuko uzaga hano uje kunjijisha sha nta mafaranga ufite. None se bini bikindi kukwera? Byibuza nkuremo nkuhemo nkuha y'ubuntu kugira ngo wishime. Kajugujugu uramanga kabyara ko nkeye. Zana ndebe. Si imari. Ariko buriya ndewe ibintu by'imari muri uru rugo ntabwo imari buriya nkeye. Ntabwo muri imari ntabwo muri uru rugo hapfaga kubura. Ngo muri ubu hapfaga kuburamo. Manzi ndungurukira hariya. Nta muntu ukomana. Na bya byana byo kwa. Byihorere zirampingi. Kabira bya nta kimwe nzakivuna hano amaguru. Si cyangwa isebero ry'umutwe ndimo ndaza kukureba se. Ni kimwe hano. Ntabwo ari ngombwa. Ariko fata wowe uguza ako gakapu. Ndaguhasenyise. Ngahe. Ariko ako gakapu karebe wirebe. Jya nyine murasa. Ndapfa kuyaguhasenyisa no munzi bwo mpesa. Ese sinigiki. Yagusha. Gawas. Itunatune. Ngo ibintu bizagukoraho. Iki? Ureba uruntu utarureba gutya. Runo nguru nirwo rutegura ibisasu. Uru nguru nirwo bemezaho bagakanda ibisasu kigaturika. Ku buryo kinasandaye inzu yanjye yasha. Ntabwo uri buburemo umuntu iguha 7000. Iyi ni imari. Mfite umusirikare w'inshuti yanjye ndahita nyigurisha. 7. Iyi ni imari utunze. Ni wowe se baragacangwa n'injengo. Ndagenda mutera injuga. Oya nasanga hindi ibyago. Mushobora kivana hano nta mafaranga. Kino kintu ngende ngende no guteza abayobozi urebe ko kitagufungira. None urampa ngahe? 7. Gazana. Yose kandi nabwo akantu. Gazana. Ubwo ni 6. Gazana. Bisi byo bimaraga iki? Karaburatera. Abana bahana. Ariko noneho ibyo bikoresho by'abasirikare bikuye. Izana cyo ngicyo nkwereke. Iki ngiki. Buri iki ngiki bashyiramo akantu gutya bagahita bacomeka kuri rwa runtu rurasa za ronje. Byana bizanye. Ku izina ry'Imana. Baba bafite umugambi wo kunyica. Urampa ngahe? Nkubita 50. Uruse. Igice. Ndaruguma. Senkane ndaguha. Ikibazo se aracyemera. Ndakongeje. Ndakubonjeje. Ubwo Igikapu. Ni inyongezo. Oya, ndakongeza si uwo mugozi n'igikapu. Izi business igikapu nkubita 300. 300 se ni 200. Cyane igikapu rega ntabwo gitandukaniye na mviro. Ubwo aka ngaka. Aka ngaka 300. 300. Ariko iki ngiki ntabwo ndi bukishyure. Iriya senkane niyo ubwenge. N'ubundi bwo. Ariko aranshima. Kandeba n'ikindi kintu. Ndebera. Dore urugo. Ndebera n'ibindi ibikoresho bya gisirikare gusa. Bazaja barateza bafata nibakure bagashiramo amakara bakarambika ku mwenda. Ino pasi ko iri guhumura nyirimo. Iki cyo kugifungura cyarananiye. Humuriza ino pasi wumve. Iki? Amara usigaye twumva. Bayitezaga ariko Umukobwa imyenda w'ikihe? bayitezaga. Ino pasi. Gabe make gaboneka ngahe? N'ubundi ubwo nanjye umuntu ngiye kubigurisha ndamwanga n'igishaka kizamuturikana. Ngahe? 3. Irakora neza. Cyangahe? 3. Amfasha mu kiga ndakurahi. Iki gikapu sindi bukiburemo 4000. Ntakibonye gifite uruhu rwiza. Yewe! Wavuga amafaranga mazima ugaha. Ariko none ego. Reka kuvuga ubwo busabusa. Ure. Ure. Eguka, eguka. Ukawambwa. Kandi. Eguka. Tazira sibyo utahazi. Sanga imari abakiriya. Izi ni imari gusa. Tegereza. Nzagapfana. Rero mva uburyo bimeze bijobije. Imari zawe zose urazibona. Umva sinebera hano mu mugoro. Ni igiki kiri ku Ahubwo rugamba? dore uru rubaragasa nawe n'imbaragasa. Oya. Ni uruyuki ni igiki? Ninda. Ni ikintu kiri kunshikura. Iyi shati nayo yimenye igura. Iyi shati cyangwa Ni kubuko yose oya haha ibyo. Haha ibyo. Ah, mbo ibyo kote byawe nabyo nari nka sogokuru wanjye. Manza twumvikane. Ibi ngibi ndaguha inote y'ibihumbi ubwo ngubwo. Rangurira bukira hamwe. Icyo sinzi ukuntu bacambaraga. Haha vuba mwana. Urabona ko Espagne tuzafite. Gira vuba vuba. Ubwo ndaguha Urabona 10. ngahe? 10. Vuba vuba kandi. Nomira mashini. Sayibona so ubundi. Ngamashini. Ubwo uzagura ye. Uzagura. Intebe zacu. Nuko biriya bya mbere. Ibya mbere. Ibya mbere. Haguruka nkugerekeho. Ibya mbere se. None ibya mbere bihagaze gute? Ye? Fata neza. Fatisha akarevura. Ibya mbere se. Sawa sawa. Ubwo turi kumwe ujye ndebera n'izindi mari ye. Wagura yagurira wowe. Ariko none se ubwo cya mwana we ntabwo turiya turapfa guhaha tu. Ujyanye imodoka yuzuye ibintu unsigiye utukoko. Hari ibyanjye birimo se ijanire. Bo. Indaya. Umugore kumubaza icyamupfakaje. Gusa 5 byose. Si we nta buryohe yumvagamo. Gusa ninde winjiriye imbere? Urinde? Niko nyirabazungu. Ntabwo ndiyo rero utampamagara. Ngiye guhamba. Sadara nkora gwenge. Se Miri? Miri? Igihe witeguye nturasoza wa mwana we? Urabona kino bino bintu baduhaye bimeze ute? Umva ni ibyo baduhaye. Nkumbuye umwana twarera. Papa wari wagiye. Umwana twarera sima. Kuraberewe. Ndo ni ibyo baduhaye bino bikoti. Ibintu babibahaye. Ni ibyo tuzagenda twambaye bimeze nk'ama uniform byanyu tuzadukora. Ikintu kiguze amafaranga menshi. Birahenze ni ibyo muri Amerika. Hinduka turebe. Hashyiramo akantu hasi. Nuko utagize buno iyo uza kugira buno byari birahwanye. Ah papa rino rirahari. Ntabwo wambabariwe. Ntawe utaniye na nyoko. Ariko nyina yaro. Ewe. Byose ni nyina. Ngo? Ariko ubwo wowe urarifite. Nde. Umugabo usagiraga amabuye. Umugabo ubundi arangwaga n'ubukoyo. Rwose. Wagira ngo untizayo nicarika hasi. Ewe mwatetse iki? Uvuga ngo batetse iki? Ukunze koko. Ne. Wahashye. Sinahashe akunda ndahasi nkoragaye. Itakaye kazi. Ariko yewe nibonye. Cyawe. Ntuza yatetse imitsima ziryoshye. Uvuye kuvuma ibitsima heza. Yeee. Laptop yanjye bayimbishe mu cyumba ra. Na bya byangombwa. Ito Peter. Computer yanjye. Ya cya kintu weguraga se? Gushyira mu gikapu. Igikapu nyine igikapu ntabwo nzi aho kiri Nangaga wakimbikeze. mwagera n'ibyo bintu byanyu rero. Papa tugiye kujyana nawe icara aho ngaho. Uzi ariya amafaranga nshaka guhita agenda nkayabaha. Ndajana Nahise ma igikapu cyanjye kiri. Reba Agaye aho mu nzu, amafaranga. reba aho mu nzu aho wagishyize niho kiri. Agaye Cyangwa urebe mu amafaranga. cyumba cyawe. Mama, mbabaye ukambwira ko igikapu cyanjye nari kukibona mu kihe cyumba sano? Ino nzu ni nini bingana iki ku ahantu hose nabuze icyumba? Nyireberera agati kanyishe muri urutoki. Papa, mama, uzi ko nabuze ibyangombwa byanjye byo kunjyana? Iragake, iravana iyo nduru hejuru. Ariko se ubundi Mama, wambabariye ukambwira ko Ibyangombwa si bibi. None se laptop yanjye n'ibyangombwa ntabwo byari biri kumwe? Ntabyo wabonyera. Inde? Ibyangombwa Eh, by'umwana. Koko iyi nzu nyiherukamo. Mama, ntumbwire yuko nabona laptop yanjye wenda saze. Hari harimo iki? Ni niba dutora ntabwo atari mwebwe mwambwira igikapu cyanjye kiri. Niba mu mishike mpinga ubu koko n'ibikapu se najyanye nabyo. Mama, ejo ntabwo ariko nagiye kuzana jaketi. Mwiriwe, mwiriwe, komera, komera, tumeze, tumeze tw'umukobwa. Umva nyine, wahora n'iki?